Tanzania, igihugu cy'amateka kuva mu myaka ibarirwa mu magana, igihugu giherereye ku mugabane wa Afurika, igihugu gifite byinshi gisobanuye muri aka karere k'ibiyaga bigari, aka karere n'u Rwanda ruherereyemo. Ese iki gihugu cya Tanzania ubundi amateka kivugaho iki? Nyemerera dukaraga umubumbe w'isi maze twisange mu burasirazuba bwa Afurika, ugenda usobanukirwa byinshi ku gihugu cya Tanzania. Benshi bakiziho ibintu bigiye bitandukanye birimo ubucuruzi, ubuhanzi n'ibindi bitandukanye. Gusa iki gihugu cya Tanzania ubu tuvugana kiri kuberamo imyigaragambyo itarigize kubaho kuri uyu mugabane wa Afurika, aho urubyiruko, abakuru bishoye mu mihanda barimo barangiriza ibikorwa remezo. Nta yindi mpamvu ni ukutemeranyaho na leta bitewe n'uko badahuriza hamwe mu guteza imbere abaturage batuye iki gihugu cya Tanzania. Bivuze yuko aya matora yarangiye uyu munsi ubwo Samia Suluhu yegukanye aya matora. Kugeza ubu abaturage ntibarumva neza yuko uyu mutegetsi cyangwa uyu muyobozi yatsinze. Ibi bihita bishyira akadomo mu gukomeza gukora imyigaragambyo. Bitari ibyo, iki gihugu gishobora kujya mu ntambara itarangira ako kanya. Nk'urugero rwiza nk'ibihugu bigiye bitandukanye harimo za Nepal n'ibindi, hagiye haberamo imyigaragambyo birangira guverinoma ihindutse. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe amateka y'igihugu cya Tanzania, ugenda usobanukirwa byinshi kuva cyabaho kugeza ubu ngubu. Iki nicyo gihugu cya mbere mu burasirazuba bwa Afurika cyayobowe n'umugore. Kugeza amagingo aya akaba ariwe n'ubu uri kuyobora iki gihugu cya Tanzania. Iyi ni Yoshida Movie Rwanda, nguhaye ikaze. Ikaze mu gihugu cya Tanzania, i Dodoma, Dar es Salaam, Mombasa. Iyi ni imijyi abatuye hano mu Rwanda n'ahandi bazi cyane. Impamvu niyo mijyi ya mbere ikorerwamo ubucuruzi. Bivuze yuko iyi mijyi ni imijyi ikora ku nyanja y'Abahinde. Ibicuruzwa byose bigera muri Afurika y'Uburasirazuba bibanza guca muri Tanzania. Byumvikane yuko iyi myigaragambyo nikomeza, ibi bishobora kutugiraho ingaruka hano mu Rwanda. Ibicuruzwa byagiye kuzanwa bishobora guhagarara bitewe n'uko ibikorwa remezo bigiye bitandukanye abaturage babyirayemo bakabitwika, ndetse bakaba bakikomeje gushaka n'ibindi bangiza. Bivuze yuko nihagira ikidakorwa ngo bashire ibintu ku murongo, u Rwanda n'ibindi bihugu byo muri Afurika y'Uburasirazuba dushobora kwisanga mu bihombo bikomeye. Ngaho nyemera twinjire mu mateka y'iki gihugu, ugende usobanukirwa akantu ku kandi, umenye inkomoko y'iki gihugu, amateka yacyo kugeza cyiswe Tanzania. Nk'ibisanzwe njye ndi Yoshida Movie Rwanda. Niba ari bwo bwa mbere, banza ukande subscribe kugira ngo tubane muri iki kiganiro kidatinda cyane, mbane nawe ugende usobanukirwa byinshi. Reka dukarage umubumbe w'isi wose maze tumanuke muri Afurika twisange mu gihugu cya Tanzania. Iki ni igihugu kinini cyane muri Afurika, aho gishobora kuba kiri mu bihugu nk'icumi bya mbere binini muri Afurika. Iki ni igihugu gituwe n'amoko menshi y'abantu. Gusa igitangaje, aya moko yose ahuriyeho n'Igiswahili. Iki ni igihugu gifite abantu bihariye, abo dukunze kwita Abasomali. Bivuze yuko iki ni igihugu gifite amateka akomeye cyane kuva mu myaka ibarirwa mu magana. Igihugu cya Tanzania nicyo gihugu cya mbere cyakorewemo ubushakashatsi ku bisigaramatongo. Bigaragara yuko byagaragaje ko igikanka cya mbere cy'umuntu cyagaragaye muri aka karere k'Uburasirazuba bwa Afurika, muri Tanzania, mu gace kitwa Old View George. Aka niko gace kagaragayemo igikanka cy'umuntu kimaze imyaka isaga miliyoni zirenga. Bivuze yuko iki ni igihugu cy'ubukombe kuri uyu mubumbe wose. Iki gihugu cya Tanzania, ndabizi ufite amatsiko wibaza uti se muri kingana ute kuvuze ngo ni igihugu cya rutura kinini? Ni igihugu gifite hegitari zigera hafi kuri miliyoni, aho gipima kilometero kare 947,000 na kilometero 303. Bivuze yuko iki gihugu cya Tanzania uramutse ukigereranyije n'u Rwanda, wasanga u Rwanda ari nk'umudugudu wo muri iki gihugu. Bivuze yuko kugira ngo umenye ubuso iki gihugu cya Tanzania kirusha u Rwanda, wafata iki gihugu ukakigabanya ubuso bugize u Rwanda, maze ukabona imibare isigaye. Iki gihugu cya Tanzania cyagiye kinyura mu bintu byinshi, mu ntambara zigiye zitandukanye, gusa byarangiye iki gihugu kigiye kizitsinda. Uyu munsi tugiye kureba noneho uburyo iki gihugu cyiswe Tanzania kuva mu myaka ya kera kugeza na n'ubu. Gusa nubwo iki gihugu ari igicumbi cy'ubucuruzi n'ubukerarugendo, gifite byinshi byihariye, aho gifite imisozi miremire cyane nk'umusozi wa Kilimanjaro, umusozi muremure muri Afurika. Bivugwa yuko uyu musozi ushobora kuba ubaho abadayimoni hejuru ugasongera ukawo. Byumvikane yuko iki ni igihugu gifite amateka akomeye. Ngaho reka turebere hamwe byinshi mbere y'ubukoloni, uko iki gihugu cyari kibayeho. Iki gihugu cyari kibayeho gifite amoko menshi agiye atandukanye abarirwa muri za mirongo. Gusa igitangaje nk'uko nabivuze, ni igihugu kivuga ururimi rumwe, Igiswahili. Ijambo ryabo ni ugukora gake gake bakagera ku cyo bifuza byose. Iki gihugu kugira ngo cyitwe igihugu gikomeye na n'ubu, ni uko ari igihugu gikora ku nyanja y'Abahinde. Byose bigenda bikizanira inyungu zigiye zitandukanye. Gusa ibi bikomeje kugenda bishyirwa hasi n'abagituye, aho abaturage batuye muri iki gihugu babarirwa mu magana banze kurara mu mazu yabo bashaka kwigaragambya, dore yuko abize ari bake cyane, abandi ntabwo bize, gusa nta n'imirimo bagira. Uwagerageje kwiga ararira kuko nta kazi afite. Iki ni igihugu gituwe na miliyoni 56. Ubwo wumvise yuko ni igihugu gikubye abaturage b'u Rwanda inshuro nk'eshatu cyangwa enye. Birumvikana yuko iki gihugu ni kinini. Ngaho reka twirebere hamwe amateka y'iki gihugu cya Tanzania. Iki ni igihugu cya Tanzania cyagiye kibamo amoko agiye atandukanye, nk'aho habayemo Abahinde, Abarabu. Mu kinyejana cya 19, ubucuruzi bw'Abarabu n'Abahinde bwateje imbere iki gihugu. Hari harimo ubucuruzi bw'amasafuriya, ibirungo n'ibindi bintu. Iki ni igice cyagiye gikorerwamo ubucuruzi bw'ubucakara, aho abaturage bagiye bajyanwa mu bihugu by'i Burayi gukorera ubucakara. Mu mwaka w'1880, ubwo ni mu kinyejana cya 17 gishyira icya 18, Abadage bafashe aka gace kitwaga Tanganyika, maze bakagira koloni yabo bakita German East Africa. Nyuma y'intambara ya mbere y'isi, Abadage batsindwa, maze ubukoloni bwese bufatwa n'Abongereza. Iki gihugu cya Tanganyika muri aka karere duherereyemo, ntabwo byarangiriye aho. Aba Banyatanganyika batangiye kumva akaga k'ubukoloni, ariko kandi banahumekwa n'inzozi zo kuyigenga. Ibi bivuze yuko mu mwaka w'1950, umusore witwaga Julius Nyerere, uzwi nka Mwarimu, yashinze ishyaka ryitwa TANU, Tanganyika African Nation Union. Ubwigenge si ikirango, ni inshingano yo kwiyobora. Ku itariki 9 Ukuboza mu mwaka w'1961, Tanganyika yabonye ubwigenge. Zanzibar nayo yabonye ubwigenge mu mwaka w'1963 ku itariki 10 Ukuboza. Ariko mu 1964 habayeho impinduramatwara ya Tanzania, icyo bita revolusiyo, ikuraho ubwami bw'Abarabu, maze ku wa 26 Mata 1964, Tanganyika nayo iba Tanganyika na Zanzibar byahise byihuza biba igihugu kimwe, biba Leta Yunze Ubumwe bwa Tanzania. Ibyo bivuze yuko iki gihugu cyahise kiba leta yuzuye. Nyerere yifuzaga igihugu gishingiye ku rukundo n'ubufatanye. Yashyizeho politiki ihamye, politike ya Ujamaa, isobanura ubumwe n'uburinganire. Bivuze yuko uyu muperezida wayoboye iki gihugu bwa mbere mu mateka ya Tanzania kibonye ubwigenge, yari umufilozofu mu gukora politike, dore ko iki gihugu yakigejeje ku gasongero ka buri kimwe cyose. Yashishikarije abaturage gutura hamwe, ashyiraho imidugudu. Ibi bivuze yuko mu 1937 yatangije. Arusha Declaration igamije kwinginga no guca ubukene. Nubwo politiki yagize imbogamizi yarenze Abanyatanzaniya bafite ishema, amahoro n'urukundo. Bivuze yuko iki gihugu cyakomeje kugenda kigendera mu mujyo umwe Nyerere yari yaragishyizeho. Gusa Nyerere yasimbuwe n'abaperezida bagiye batandukanye, harimo Hassan Manyi wazanye ubwisanzure mu bukungu, hakurikiraho Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete na John Pombe Magufuli. Gusa ubu hariho Samia Suluhu Hassan. Uyu muperezida nk'uko nabivuze akomeje kugererwa amajanja n'abaturage batuye iki gihugu. Iki gihugu kiri mu bihe bibi kubera iki gihugu kirimo kirasenywa nta kintu cyitayeho. Ibi bivuze yuko nihatagira igikorwa iki gihugu gishobora kuba umuyonga. Ndagushimiye cyane wari ukurikiye iki kiganiro.